Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe, aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, Imana ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje, dushimye ko wabanye natwe ukaturinda, Mana wagize neza, icyubahiro ni icyawe. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuba imbere yawe, twese utuboneze rwose, dukure umugayo wose watugaragayeho, mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, twemerere uzubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, twemerere uyu mwanya w'umugisha n'uw'umumaro kuri twe, icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, mu izina rya Yesu Kristo. Dutume Umwuka Wera kugira ngo azatubere umuyobozi muri byose, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Urakoze ko wumvishe gusenga, ubu n'iteka ryose, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo y'186 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Mu isi yacu no mu ijuru, nta zina nk'irya Yesu, nta rindi ryamuhumuriza nk'iry'uwatubambiwe. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo rinyiringiza, nihagira umuntu ushimwa umunyacyubahiro, naho yakirusha abandi, Yesu aramuhebuza. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo rinyiringiza, iryo zina ryiza cyane niryo ngabinkingira, irya myambi ya Satani ntabwo yarishobora, iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo rinyiringiza. Erega iryo zina ryiza sinzi uko naryogeza, nzajya mu ijuru ku bwaryo, mpore singiza Yesu. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo rinyiringiza, niryo rimpesha ubutware bwo kunesha iby'iyi si, rikamvana mu buretwa, rikampa umudendezo. Iryo zina ndarikunda ry'Umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo rinyiringiza. Nzajya nkwikubita imbere ninkubona mu ijuru, wowe Mwami utwara abami, Nyirigira usingizwe. Iryo zina ndarikunda ry'Umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo rinyiringiza. Iryo zina ndarikunda ry'Umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo rinyiringiza. Amen. Umuririmbyi aratubwiye ngo mu isi yacu no mu ijuru nta rindi zina nk'irya Yesu, nta rindi ryampumuriza nk'iry'uwatubambiwe. Amen. Bene Data munkurikiranye, mu isi yacu no mu ijuru nta rindi zina ryabaho nk'irya Yesu. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo Yesu umwikomezeho, kuko iri zina rya Yesu rirabohora, iri zina rya Yesu rirakiza, iri zina rya Yesu rihindura amateka, iri zina rya Yesu ritanga amahoro, iri zina rya Yesu ritanga umunezero, iri zina rya Yesu turiboneramo ubugingo. Ikomeze kuri Yesu, ntacyo uzabura kandi ntabwo uzakorwa n'isoni, ngo nta rindi zina ryampumuriza ngo nk'iry'uwatubambiwe. Mwene Data, nta rindi zina ryaguhumuriza uretse izina rya Yesu, nta rindi zina ryakumara ubwoba uretse iry'uwatubambiwe. Imana itugirire neza. Mwene Data, nta rindi zina ryakumara umubabaro, nta rindi zina ryagukiza agahinda uretse izina rya Yesu. Niyo mpamvu nkwinginga nkurikiranye kugira ngo wikomeze kuri Yesu, kugira ngo ajye aguhumuriza ugeze mu bikomeye, kugira ngo akuyobore inzira nziza, kugira ngo uzabone iherezo ryiza. Imana itugirire neza. Yesu niwe, Yesu ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ngo ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga mwene Data kugira ngo wikomeze kuri Yesu. Iri zina rirabohora, iri zina rirakiza. Mwikomezeho, ntabwo uzakorwa n'isoni. Kandi ikindi, Yesu ni inshuti nziza itajya idusiga ibihe byose. Mwikomezeho rero, ntabwo uzakorwa n'isoni. Imana itugirire neza. Ngo iryo zina ndarikunda, ngo ry'Umucunguzi wanjye, iryo zina rirahebuje niryo rinyiringiza. Imana itugirire neza. Mwene Data, nawe kunda iri zina, kubera ko iri zina ririmo ubuzima, ririmo imbaraga, ririmo amahoro. Iri zina nawe rikunde ry'Umucunguzi. Iri zina rirahebuje, iri zina rirahebuje rwose. Iyo urivuze ibintu birahinduka. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo iri zina urikunde, kuko rizajya rigufasha muri uru rugendo. Imana itugirire neza. Ngo nihagira umuntu ushimwa ngo umunyacyubahiro, ngo naho yakirusha abandi, ngo Yesu aramuhebuza. Imana itugirire neza. Mwene Data unkurikiranye, nubwo washimwa ukaba uw'icyubahiro ukakirusha n'abandi, ntuzishyire hejuru, kubera ko Yesu arahebuje. Yesu ni umwami w'abami, Yesu niwe munyacyubahiro tuzi. Imana itugirire neza. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo Ujye wicisha bugufi, kubera ko uwicisha bugufi azashyirwa hejuru, ariko uwishyira hejuru azacishwa bugufi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo icyubahiro nubwo wakirusha abandi, ntuzishyire hejuru, kuko Yesu niwe uri hejuru, Yesu niwe uhebuza bose. Imana itugirire neza. Ngo iryo zina ryiza cyane, ngo niryo ngabo inkingira, ngo irya myambi ya Satani ngo ntabwo yarishobora. Imana itugirire neza. Iri zina rya Yesu ni ingabo idukingira, ikadukingira imyambi ya Satani, ikaturinda ibitero bya Satani, ikabinaniriza mu nzira. Imana itugirire neza. Iri zina ryiza rya Yesu rinaniriza mu nzira byari bije kuturwanya, rinaniriza mu nzira uburwayi, rinaniriza mu nzira ibitero bya Satani, rinaniriza mu nzira irya myambi ya Satani ahora turasa, kuko iri zina rirakomeye, Satani ntabwo yarishobora. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo Satani yaratsinzwe, Yesu yaranesheje. Nimumwikomezeho Yesu, ntabwo muzakorwa n'isoni. Imana itugirire neza. Ngo rega iryo zina ryiza, ngo sinzi uko naryogeza, ngo nzajya mu ijuru ku bwaryo, ngo mpore nsingiza Yesu. Imana itugirire neza. Bene data, iri zina rirahebuje, iri zina ryiza ntago nzi uko naryogeza, ntago nabona uko ndivuga. Iri zina rirahebuje, iri zina riraryoshye. Bene data, tuzajya mu ijuru kubw'iri zina. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo iri zina muryikomezeho, mwikomeze kuri Yesu, ni ukuri muzashyika mu ijuru amahoro nimutamuvaho, kandi muhore mumusingiza. Imana itugirire neza. Ngo niryo rimpesha ubutware, ngo ko kunesha iby'iyi si, rikamvana mu buretwa, rikampa umudendezo. Oh haleluya! Iri zina niryo riduhesha ubutware bwo kunesha iby'iyi si, niryo riduhesha imbaraga zo kunesha icyaha, niryo riduhesha imbaraga zo kunesha ibibi, niryo riduhesha ubutware bwo kunesha Satani, tukamunesha akaduhunga. Imana itugirire neza, rikatuvana mu buretwa, rikatuvana mu byaha. Iri zina niryo rivana umuntu mu mwijima, iri zina niryo rivana umuntu mu byaha, agatandukana n'ikibi rwose, rikamuhesha umudendezo. Bene data, nimwikomeze kuri Yesu, mwikomeze kuri Yesu Kirisito, kuko iri zina rye niryo ritukura mu buretwa, niryo rituvana mu bibi, niryo rivana umuntu mu mwijima rikamuzana mu rumuri, rikamuhesha umudendezo, akagubwa neza. Niyo mpamvu nkwinginga ngo nkurikiranye kugira ngo wikomeze kuri Yesu Kirisito, ntabwo rwose ntacyo uzabura kandi ntabwo uzahungabana. Imana itugirire neza. Ngo nzajya nkwikubita imbere, ngo ninkubona mu ijuru, ngo uwo mwami utwara abami, nyirigira usingizwe. Imana itugirire neza. Bene data, ngo tuzajya tumwikubita imbere mu ijuru, nitumubona mu ijuru tuzamwikubita imbere. Uyu ni umwami utwara abatware, ni Imana ikomeye, nihoraho, ni umwami w'amahoro, ni intwari ku rugamba. Oh haleluya! Yesu tumusingize iteka, Yesu tumuvuge, Yesu tumuririmbe, kubera ko ni Imana yacu, ni Imana ikomeye, ni umwami w'abami, ni umwami utwara abatware. Oh haleluya! Imana itugirire neza. Bene data, ndagira nkubwire ngo nitugera mu ijuru tuzamwikubita imbere, ariko ndagira nkubwire wo nkurikiranye, iyi nzira turimo ijya mu ijuru ntabwo ari ugupfa kugenda. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo umugabo nta bwenge, ngo yagiye nta rwandiko, ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Bene data, ntabwo mu ijuru ari ugupfa kwinjira, nubwo tubiririmba tukavuga ngo nitugera mu ijuru tuzamwikubita imbere, biraharanirwa, ntabwo umuntu wese azapfa kugenda uko yiboneye. Umuririmbyi yongeye yuzura umwuka aravuga ngo bazajya muri iki gihugu ngo bazaba bambaye imyenda yera, ngo babikiwe ikamba ry'ubugingo. Mwene data, ndagira nkubwire ngo kora ibyo gukiranuka, kora ibyo Imana ishaka, kiranuka rwose, wirinde ikibi n'igisa nacyo. Rwose kugira ngo uzabashe kugera mu ijuru amahoro. Ndakwifuriza aho nkurikiranye kwikomeza kuri Yesu Kirisito. Ndakwifuriza ko iri zina warikomeraho, iri zina wakomatana naryo kugira ngo uzasoze uru rugendo amahoro. Imana itugirire neza. Bene data, ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe kugira ngo amwakire, kuko iri zina rirahumuriza, iri zina rirabohora, iri zina ritanga ubuzima, iri zina ritanga amahoro, iri zina ritanga umunezero utakura ahandi hantu. Ikomeze kuri Kirisito, akira Kirisito akubere umwami wawe, akubere umuyobozi wawe, akubere inshuti yawe. Ntabwo uzicuza kumukurikira. Gukurikira Yesu ntabwo ari ukuyoba, ntabwo ari ukubura uko umuntu agira, ni amahitamo meza. Mwakire, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Mwene data unkurikiranye utari wamwakira, mwakire, kubera ko iri zina rye rirabohora, rirahumuriza, rirakiza. Iri zina rye rirahebuje, nta rindi zina mu isi no mu ijuru nk'irya Yesu. Niyo mpamvu nkwinginga wowe nkurikiranye utari wamwakira kugira ngo umwakire uyu munsi, kubera ko uyu munsi niwe uzi, ejo ntuhazi. Mwakire kugira ngo uzabone iherezo ryiza. Imana itugirire neza. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimye kuri Imana itwitaho, tugushimye kubana natwe uko bwije nuko bukeye. Muririmbyi yaratubwiye ngo mu isi no mu ijuru ngo nta rindi zina nk'irya Yesu. Oh haleluya! Mana igira neza, ushimwe, uhabwe icyubahiro ko watwohereje umwana wawe Yesu Kirisito kugira ngo azabane natwe, kugira ngo aze aduhumurize bidukomeranye, kugira ngo aze adupfire tubabarirwe ibyaha byacu. Mana, iri zina ngo ridukura mu buretwa. Uhabwe icyubahiro kubwo kutwohereza incungu. Mana wagize neza, tuguhaye icyubahiro. Mana, ndasenze cyane kugira ngo ukomeze ugiye kwikomeza kuri iri zina, kuko uryikomejeho ntakorwa n'isoni. Abankurikiranye, komeza ubahe kwikomeza kuri iri zina, ubahe kwegera Kirisito kurushaho mu izina rya Yesu Kirisito. Ngo ukomeze ubarindire ubugingo, buri wese uko akwifuza kubone mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana zibane nabo, ubarindire ubugingo kuko aribwo buzakubona. Dusengeye abarwayi bakize mu izina rya Yesu Kirisito, abafite intimba n'agahinda baha amahoro mu mutima, abari bacitse intege bongera imbaraga. Mwami Imana, wongere isuku ububyutse mu itorero, ugabanya abarimbuka, wongera abakizwa. Urakoze Mwami. Ababyeyi bategereje urubyaro turabasengeye, biteho, bagirire neza. Urakoze. Mwuka Wera nazerekeze iyi ndirimbo, ubutumwa buri mu ndirimbo bukora icyo wagambiriye. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibamere umugisha kandi ikomeze ibiteho, ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo kuko aribwo buruta byose. Naho ubutaha, bye.